Joro ubundi ugeze ubanza kwiyuhagira koko ko ndeba wamaje kwambara imyenda yose kandi wambaye neza. Reka reka sinigeze nkaraba. Kubera iki se kandi? Ariko sha bundi Joro ubundi ugira ibyo ubona serious koko. None se nimba uzi isaha ungura urabona ari sangahe? Ariko none uzi ko usigunuka nk'ingurube zo mu bishanga neza neza. Ako se papa, niba Yesu n'abigishwa be igihe bari bagiye gukaraba barahisemo koga ibirenge, ubwo ngewe urumva nta ndinde wo kubahinyuza. Ngo iki? Mana yanjye, ko se nibi niki noneho? Naho ubundi papa, hari ibibazo byinshi mfite by'amatsiko maze iminsi nibaza, nawe nagira ngo mbikubaze numve ko wamfasha. Ibibazo ki se kandi? Ndagira ngo nyine nkawe nk'umuntu mukuru umfashe gusubiza ibi bibazo. Icya mbere, ubundi buriya birashoboka ko umuntu ashobora kurira munsi y'amazi? Icya kabiri, ubundi buriya amafi ajya agira inyota kandi aba mu mazi? Kubera iki inyoni zitajya zigwa zivuye mu biti nijoro iyo zasinziriye? Aha, none se ubundi iyo bavuze ngo ibiryo by'imbwa ni bishyashya kandi biraryoshye, ninde wababiriyeho ngo yumve ko biryoshye? Ubundi buriya koko niba amafaranga atamera ku biti nk'uko babivuga, ni ukubera iki banki zifite amashami? None se ubundi ikindi kintu kijya kinangaza, kubera iki supagura idafata mu gacupa kayo? Noneho ikindi cya nyuma, niba ijambo ndagukunda atari ikibazo, kuki warivuze abashaka igisubizo? God have mercy upon us. Ariko Jori, rwose uko mbibona utangiye gusara pe, ahubwo ntabwo nakabibonye, sibyo? Ikindi kandi, nk'ibyo bibazo byose ni gute waje kubyibaza wabitekerejeho ute? Oya papa, rwose humura sindasa, ninjya gusara nzabikumenyesha. Ariko rwose nkubwije ukuri, nkurikije ibyo ndeba n'ibyo numva, uri umusazi wujuje ibyangombwa pe. None se reka nkubaze, none se nawe warasaze? Reka ntabwo ndi umusazi, none se undi kuki wambaza ibyo bibazo byose? None se undi urambona mu myitwarire yanjye cyangwa mu mivugire yanjye mvuga cyangwa nitware nk'umusazi? None se ubundi papa, tukiganira ku byo gusara, niba bavuga ko umuntu wasaze nawe ubwo atajya yemera ko yasaze, ubwo noneho ni gute wambwira ngo ni wasaze kandi nawe uri kumbwira ngo nurasara? Ako se papa, ibaza umunsi umwe uri hanze ukenyeye isume, uri kumwe na wa mwana, muri kugenda nyine ugenda umusimbiza hejuru, noneho isume ukenyeye igahita igwa kandi uzengurutswe n'abantu benshi cyane. Ubwo ari umwana n'isume, ni iki wakirukanyira gufata mbere, umwana cyangwa isume? Kuko n'ibyo bibazo urimo urabaza ni ibibazo nyabaki. Rekera kubaza ibyo bibazo by'ubwo ubundi ugenda ujya gukaraba. Dore n'amasaha ndabona yagiye, maze ugende urebe ukomeza kuntisha umutwe. Ariko Joro ubundi reka nkubaze, ubundi kuki buri gihe uba ugerageza kwigira umunyabwenge? Nese ubundi papa ubona ari umunyabwenge karahabutaka? Okay, nyine sawa nta kibazo, ariko ubundi Joro wari uzi ko mu buzima hari ibintu uhura nabyo kandi bikakubaza cyane rwose, ariko ukaba nta kintu wabikoraho? Sha wowe nyine ucyari muto byo ntabyo uramenya rwose. Ubwo se bibabaje mu buhe buryo? Nyine ibaze ko wakiga imyaka 7 yose uri muri kaminuza, noneho waranyemara kwirangiza ukagenda ukicara mu rugo imyaka 10 waruze n'umuntu umwe waguha akazi. None ikindi gitangaje, ibaze ko wakuze umwana yamara kugeza imyaka 20 wajya kumupisha ugasanga ntago ari uwawe, ntago ari umubyaye. None ibaze ko wakora gatuna mbwenu, none amafaranga yose yabika, wamara kuyabikuza bakayakwiba yose. Oh my God, bro. Oh, hell no. None ibaze sha ko wakunda umuntu utamuca inyuma, ariko yarangiza noneho we yajya guhemba nyine agahemba gutera sida gusa nta kindi. Noneho kuba n'umuntu mu urukundo rwawe rwose rugakomera cyane pe, noneho wajya gushaka bikarangira ushatse undi muntu utize ukunda. Ikindi mana yanjye kudonora ikintu gifite 10, noneho cyageza kuri 98%, telefone yawe igahita ipfa. None se ubundi papa kuvuga ubundi kari ugutaruka, uko watashye ejo bwo bwari bumeze bute? Oh shori shiwe, mbara we nyibutse ibyawe rwose kuri uriya munsi pe. None uko byagenze bite? Nyine urebye ubwo twari twatashye ejo bwari bwitawe n'abantu batari bakeya, abantu bageze kuri 300. Noneho tugeze mu gihe cyo kwicara, njye nicaye imbere da, nuko tukimara kwicara nyine umugore atangira gutanga ibyo kurya. Nuko nyine umugore atanga ibyo kurya atangiye nyine ahera inyuma, ariko iki none kibabaje
yagiye kugira imbere bya bintu byose yari yazanye byashize. Muri ako kanya nibwo haje undi mugore warimo atanga ibyo kunywa, noneho umugore w'ibyo kunywa nawe agiye gutangira atangira ahereye imbere. Ariko none ikibabaje ni kimwe, nari nagiye kwicara inyuma kugira ngo nibaza guhera inyuma nyine ari njye baza guheraho. Nanone ibyo kunywa ntigeze ngeraho ko byahise bishirira mu nzira nyine. Nahise numva ngize umujinya mwinshi cyane, ndahaguruka ngo kugira ngo nigendere, ariko mu ako kanya ngiye kubona mbona haje abandi bagore batatu bari bafite amasiniya yuzuye ibyo kunywa n'ibyo kurya. Muri iki gihe naravuze turabizi, noneho ngiye kwicaramo hagati, noneho nzi kureba yuko biri buze kunyuraho nanone. Umugore wa mbere sibwo atangiye gutanga agatangira ahereye imbere, undi noneho yajya gutangira agatangira ahereye inyuma, bose nyine kugira ngo baze guhurizamo hagati. Hora n'iki ko abagore barimo batanga inkoko zikaranze gusa. Noneho ahubwo igitangaje, igihe bageragamo hagati ahantu hari nicaye, bahageze byose byashize. Ako kanya numvishe ntaye umutwe, nubika umutwe mu maguru, amaboko rwose ndayafata yose nyafatisha mu maso. Nibwo nyine nagiye kumva numva umugore wa gatatu nawe ankoze ku rutugu. Uwo mugore nyine yagize isiniya hafi kugira nanjye ngire icyo nafatamo. Nibwo nanjye nakwedura akaboko kugira ngo ugire icyo nafata muri ya siniya. Ubwo ugira ngo ni icyaha gisigaye kuri ya siniya. Hari hasigaye kirida gusa n'amacupa arimo ubusa yonyine gusa. God have mercy upon us. Rekera kwayura, uzi ko hapsama nk'imakasi, ahubwo rekera utandya pe. Papa rwose ntugire ikibazo pe, kuko urabizi n'ubundi mu bisanzwe sinyange inyama z'ingurube. Ngo iki? Ibi rwose ntibishoboka pe, sikari simbyumva. Ubundi ni gute umwana ugana nkawe ungana gutyo utinyuka kantuka? Ubundi ngiye kubona ubona asa n'ingurube. Nyine mbabare papa, ariko rero ubundi rwose nanjye ntiwandenganya papa, kuko ndeyo ndebye mbona nyamusa nko mu vindi. Haguruka se ugenda ujya ku ishuri none ahangaha. Kandi rwose uyu munsi numvishe ngo ufite ibizamini. Noneho mwana wanjye rero, ubu ngubu icyo ukwiye gukora, ukwiye kubona 50%. Sinshaka yuko urubize kunzanira 10% wari uzanzuzana buri munsi. Papa rwose ntugire ikibazo pe, nibuze kubona 100% ubu ngo niyo gahunda. Ariko sha ubundi wagira kunkinisha koko. Urabona washobora kubona amanota 100% kandi noneho no kubona 15% nabyo byarakunaniye. Nope. None se papa ubundi iyo mikino kiboyi se wayizanye? Ariko se papa iyo bavuze ngo umuntu yakoze ikosa bishatse gusobanura iki? Nyine mwana urebye ikosa ni ikintu umuntu nyine ashobora gukora atabishakaga, ariko nyine iyo bikoze hanyuma agasaba imbabazi abikuye ku mutima, umuntu nyine aragira akababarirwa. Niba ari ukwemeze nyine papa nanjye hari ikintu rwose nakoze kandi ntabishakaga. Nyine nibeshye ngurisha rya gare ryawe na ya radio yawe, rero uko nabikoze ntabishakaga mbabarire. Ngo iki? Ariko se ibi ni ibiki rwose? Igisigaye none no kuzanyica cyangwa rwose noneho ukandya ndi muzima pe. Oya rwose papa, nuko nabikubwiye sinye inyama z'ingurube. No. Ubundi ndagira nkubaze, ubundi ufitiye ikibazo? Giye rwose ibintu birandambiye pe, niho ngiye gutinyuka kuntuka, ndaguhana rwose nihanukiriye kandi urabibona. Papa nyine mbabarire, ariko nyine ari ikintu nshaka kukubaza kandi rwose ni icy'ingenzi. Kimaze iminsi rwose kimbangamiye kandi kinambuza no gusinzira. None se nibikimbwira? Nyine ushobora kuza kwifata nabi ikawenda wandakarira, ariko yenda ndashaka kumenya uko bize kunsubiza nimara kugura icyo kibazo cyanjye. Kandi rwose iki kibazo nari nkimaranye igihe kinini cyane rwose gitekereza. Noneho bwa nyuma na nyuma nahise ntekereza ati byibuza wagwaza kino kibazo cy'ingenzi kimwe rwose cyantesha umutwe, nkara nimba mfashe ukansubiza. Kandi rwose papa nizeye ko kino kibazo kitari buze kwangiza umubano wacu dufitanye. Ndashaka kukimenya kandi rwose mfite ubundi buryo nari kuza kukimenya uretse nyine kuza kukubaza ukamfasha. It was at this moment that he knew. Kandi rwose papa nkubwije ukuri ntabwo ndibuze kwibona neza nuramuka utanshubije iki kibazo njya kukubaza. Noneho ikindi kandi rwose ndifuza ko wambwira ukuri nubwo byaba bikomeye rwose. None se ubundi ni ibiki? Mbwira none ahangaha. Kandi none ureke ko umeza winyuza hirya no hino, ibyo ngibyo ntabyo mbishaka. Mbwira none ahangaha kandi ufunga umuntu. Nyine urebye ngewe iki nkeneye gusa ni uko umbwiza ukuri gusa nta kindi. Hahiye koko. Papa rwose ndakwinginze mbwira, ubundi paki y'ikibiti gura ngahe?